ntituzongera kubabara, tuzaba dushize agahinda. Aheza mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi, tuzahurirayo bagenzi. Kuki wabyemeye Mana Nyagasani, iby'akababaro nk'ibi ni kuki wabyemeye? Amarira ni menshi, reba imiborogo, duhora twibaza Mana ni kuki wabyemeye? Iyo nibutse iryo joro, ijoro ry'imiborogo, iryo wemeyemo yuko abacu batuvamo, bintera kwibaza iri kuki Nyagasani wemeye ko tubabazwa bene aka kageni? Ni kuki wabyemeye Mana Nyagasani, iby'akababaro nk'ibi ni kuki wabyemeye? Amarira ni menshi, reba imiborogo, duhora twibaza Mana ni kuki wabyemeye? mu rusaku rw'impanuka urupfu rwatugendereye, Mana wemeye ko Gatari asezera kw'isi. Ndugu Amosi, Manzi umuhungu witondaga, turabibuka twese ntituzabibagirwa. Mana kuki wabyemeye Mana Nyagasani, iby'akababaro nk'ibi ni kuki wabyemeye? Amarira ni menshi, reba imiborogo, duhora twibaza Mana ni kuki wabyemeye? turababaye Mana, kandi nawe urabizi, ariko muri byose shimwa kubw'aya mirimo myiza. Iyo wemeye ko abo bagaragu bawe bakora muri iyo minsi mikeya bamaze ku isi, turayibuka imirimo yawe
ntituzabibagirwa. Turayibuka imirimo yanyu myiza itagereranywa mwakoze mukiriho. Turabibuka ukuntu twabanye neza igihe mwahoze iwacu, ntituzabibagirwa. Iba irihe Imana ibirihe igihe ibintu byakomeye kwikunda gusa niyihishe. Ibirihe ibirihe biba irihe guhagarika ibyago byose ibizarenze abantu bambaye ingofero bazikuremo, noneho mu ijwi rituje ryiza reka dusabe Thierry adushyira imbere y'Imana. Reka dusenga Imana. Data wa twese udukunda mu ijuru ryera, Mana ikiranuka, izina rya nirihimbazwe. Amen. Gushimiye yuko mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Imana ni nziza kandi ibihe byose. Imana ni nziza niyo kamere yayo. Imana ni nziza kandi kamere y'Imana yose ihora ari nziza. Ko nta kintu Imana ikora itateganyije. Ese sibyo? Tugiye gushyingura uyu muntu wavuye mu mubiri. Yahoze ameze nkatwe nkuko turana, ese sibyo? Ahumeka ku mukiza wanjye azabanyakira n'ibyishimo, nzamumenya nzahagarara imbere ye ngize, nzamumenya mbonye inkuzo mu biganza bye, banezerwamo urupfu ruryadutanisuta naryigifu nago kizura, nteye ubwoba ahamanuka y'agatotsi nabyo mbaho ndaruka. Urupfu ruryadutanuzura naryigifu nago kizura, nteye ubwoba ahamanuka y'agatotsi nabyo mbaho ndaruka. Wadufu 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 mu gicoko kwe peki aho nari ndyamye mpinda umushyitsi, sirwashye nk'umushyitsi ruruhuka